Abana bashenzi baba banyweye ibiki mwana? Ni byakanyanga ni barasaze none. Mwabashenzi mushaka hano mwebwe. We afande, we afande n'amagofero, utoke mugende. Mugende muvana mwabashenzi. Ushaka kumbaza icyo? Ngwino, ngwino nkwereke, ngwino nkwereke. Ntabwo wakoze ikosi wenyine wa mushenzi, nanjye nakoze ikosi, nanjye nakoze ikosi sha. Nanjye n'ubundi umusivile nakoze ikosi. Ariko sha we pazo, waretse ibimugisha, waretse byakanyanga wa mushenzi. Wowe afande, wowe afande matwi, ngwino nkwereke sha. Ngwino nkusongosore, nkusongora ayo maguru wa mushenzi wowe. Yo yara, Rambo Rambo. Shenzi. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. We, ninde wapfuye, ninde? Ryangombe Rwabugiri. Okay, reka gato nambuka uno muhanda. Nta ariko abana, abantu barimo barankamira sha, abana bashenzi. Ntabwo bazi ko nzirana n'urumuri koko, baretse gato. Okay, kanambuka umuhanda. Abana, abantu sha, mwagiye mureba ibareba mwabishuhe. Ngo naza nkabakuramo roho. Shenzi sana. We, ninde wapfuye, ninde aje, ninde? We DJ Bombo Garati, zana perimi wa mushenzi, zana perimi n'amakabutura mabi n'amasokore cyangaha sha. Shenzi, wowe ufite perimi wowe? Afande, uretse gato, uretse gato. Okay, ehe, akira, akira ngo idolari kabisa, sibyo? Ngaho genda ugura akabyeri. Okay, aha, ufashe ruswa, ehe, ukunda ruswa sha. Nsubiza, subiza idolari ryanjye sha. Aha bagufunga imyaka 100. Shenzi, kano gatekinike ni sawa. Tayari. Kandi ko nzajya nkoresha sha. Shenzi sana. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. Dodo, ndebera, ndebera, ndebera umushenzi sha, ndebera kameramani. Abana b'abantu bageze hano tayari muri iki gitondo. Shenzi n'imikasiro yabo sha, habamo n'abashingwe. Nanjye baje kunkamira. Abashenzi ngo ngende Kasongo sha, bajye mujya gufatira furi kwa Kasongo sha. We kameramani, ndeba mu maso wa mushenzi. Harya sha ngo mufite inyama ziba zirimo umunyu sha, umunsi umwe nzaguporeza wowe. Bana b'abantu sha, ngende mubi cyane, njye nta mikino. Shenzi. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. We, ninde wapfuye? Yumva mani garafure, twirukanka mani. Oya sha, tuza wa mushenzi. Ingoni iraje mani. Wa mushenzi sha, njye nta bwoba mfite wangu. Njye narababaye, reka reka reka. Mani, njye nirukanse mani, nirukanse. Ariko kuki ugira ubwoba sha petit frère? Njye nta bwoba ngira wangu. Ariko ubwo uzi ibisazi nishe byo muri wesi. Nabyicishije imyeyo. Njye ndi mubi cyane. Shenzi. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. Epfo we Yakobo, ni iki mani Matayo? Mbakiriramo umuriro w'1000, kiramo umuriro w'ikiro. Umufuka wawe waracitse wowe. Oya, umufuka wanjye uyu ni pirata ahari. Reka dushyiremo uyu nguyu. Uyu mufuka ni pirata. Oya, uyu nguyu wo ni original, shyiramo aha ngaha, shyiramo umuriro w'1000. Mwana wese ucika, imifuka y'uyu nguyu wese ari pirate kabisa. Ariko ntuzongere kujya kugurira imifuka Nyabugogo. Iyi ngiyi baba barayizanyemo indagara yarashaje. Imifuka ni fake sana. Shenzi. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. We, ninde wapfuye, ninde? Wende kura wapi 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 mwana, ntabwo nakurekura wana. Ndekura we petit frère wowe. Oya wowe, oya. Waretse urumogi wa mushenzi. Urumogi si warunguriye wa gishuri. Reka reka, wapi wapi we, ntabwo uri grand frère wanjye. Oya wowe, oya. Bya grand frère byari bya kera mushenzi. N'abantu mwe mugiye kuhakubitira petit frère. Wa mushenzi we, ndekura. Ngiye kugukubita inzoka zo mu nda zitabazi zo mu gishanga wowe. Barakubeshye wowe mushenzi sana. Hoshi wowe. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. Ngomba kwirukanka nkasubira iwacu mu ishyamba, nkacika abana abantu banshimuse. Sorry sorry ya bashinzwe bubatse ibintu bimeze nk'ibirahure, niba ari ibirahure, niba ari ibiki. Umutwe wanjye wari umenetse. Abana b'abantu sha, ngomba kubacika. Shenzi. We, ninde wapfuye, ninde aje, ninde? Mukamana, kingura nkwereke, kingura nkubwire, kingura nkubwire akantu gatoya sha, sibyo? Ngaho kingura, sibyo? Kingura. Na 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 na, kingura wa gishuhe we. Gupfura iyo misatsi we Mukamana wagihorewe sha. Abana b'abantu sha, ariko sha, ariko sha, ariko sha, ubu ntabwo nabona honje sha. Reka zice mu idirishya. Muce mu idirishya. Mukamana, mwaje kuryoshya, mwaje kurya isi, mwaje kutureba sha, turi ibipupe. Ariko sha, mushaka iki ku bana b'ibitera? Mushaka iki ku bana b'inkende sha? Bana b'abantu, shenzi. Abegena.